Kunshuro ya gatanu umuryango utegamiye kuri leta wita ku buzima uburenganzira n'iterambere HDI mu magambo ahinnye wongeye gutanga ibihembo ku banyamakuru bahize abandi mu gukora inkuru nziza ku buzima bw'imyororokere. Mu banyamakuru 114 bitabiriye iri rushanwa, 6 nibo bahize abandi, aho uwa mbere muri buri cyiciro cy'igitangazamakuru yabonye akayabo k'amafaranga angana na miliyoni y'u Rwanda, uwa kabiri abona 800,000. Mu bakoze inkuru za radio, uwa mbere yabaye Eric Rugerinyange wa Radio Sarusi, uwa kabiri aba Jean de Dieu Ntakarutimana wa Radio Isangano. Mu bakoze inkuru za televiziyo, uwa mbere yabaye Karine Umutoni wa RBA, naho uwa kabiri aba Fulgence Hakizuwera wa TV One. Mu banyamakuru bakora inkuru zandika kuri murandasi n'ahandi, uwa mbere yabaye Eric Uwimbabazi w'ikinyamakuru Umurengezi, naho uwa kabiri aba Glory Iribagiza wakoze inkuru yatambutse mu kinyamakuru cya New Time. HDI TV yaganiriye n'abanyamakuru barangije kubona ibihembo badusangiza ku nkuru zabahesheje ayo mahirwe nuko bakiriye ibihembo bahawe. Inkuru yatumye mpembwa ni inkuru nakoze kubirebana no kwigisha by'umwihariko abagore n'abakobwa ibirebana no kubara ukwezi kwabo. Muri iyo nkuru nakoze hari n'izindi nyinshi nagiye nkuru, ariko by'umwihariko muri iyo nkuru nigishaga abantu uburyo ki bagomba kubanza bakamenya ukwezi kwabo kugira ngo bashe kubona uko bafata gahunda zose zirebana n'ubuzima bw'imyororokere, kuko umukobwa aramutse atazi igihe cye cy'uburumbuke byamugora kugira ngo azabashe kuvuga ati ndabasha kwirinda ntaza gutwara inda mu gihe ntateguye. Ntabwo iyi nkuru yari igambiriye igice kimwe cy'abaturage, abagore n'abakobwa nibo wenda bonyine barebwa n'ikirebana n'ukwezi k'umugore, ariko mu by'ukuri ntabwo aribo bitera inda. Ni ukuvuga ngo abagabo nabo bagomba kubisobanukirwa, kuko niba ari umugore afite umugabo babana akamenyesha umugabo ati ndi mu gihe kingiki, umugabo ntabwo ari buze gushyiraho imbaraga, kandi umugabo nawe ashobora kubimubaza ati bimeze bite, ubundi ukwezi kwa bimeze bite, akaba nawe yabasha kubimenya. Ni cya kimwe nacyo cyo ku bakobwa nabo tujya usanga wenda tuvuga tuti ntabwo abantu bakwiriye gukora imibonano mpuzabitsina batarashakanye, ariko birahari abantu batashakanye bakora imibonano mpuzabitsina, urubyiruko rukora imibonano mpuzabitsina. Nibyo cyabaye rero hagomba kubaho noneho uburyo bwo kwirinda noneho ngo ataza kubaho gusama. Ibyo rero umuhungu atabimenye ubwe ngo amenye ngo igiki niki natera inda. Erega burya kuba umukobwa atwara inda n'umuhungu ntabwo yishimira ko yateye inda nawe itateganyijwe, kuko nawe akenshi bimugiraho ingaruka, nubwo dukunda kubireba ku bakobwa gusa. Kuba rero umukobwa yamenya ubuzima bw'imyororokere akamenya ati natwara inda gutya nasama gutya, umuhungu nawe akamenya ati natera inda byagenze gutya, bose bakabasha kubyitwararikaho, byafasha kugira ngo gahunda z'ubuzima bw'imyororokere zibashe kugenda neza, abantu babashe kuboneza urubyaro cyangwa se babashe kwirinda uburyo bwo kubyara, gutera inda zitateguwe cyangwa se gutwara inda nazo zitateganyijwe bibashe kugabanyuka cyangwa se byanshimishije cyane, kubera ko kuva mu buto bwanjye numvaga ndi umuntu uzaharanira uburenganzira bw'abagore, by'umwihariko gufatanya n'abandi kurandura ibyaha byo gusambanya abagore ku ngufu n'abana. So nyine byanshimishije numvise wenda so my work is actually being recognized. So umunyamakuru wa RBA Karine Umutoni wahawe igihembo cya mbere mu nkuru za televiziyo yagarutse ku bufatanye hagati ya HDI n'ikigo akorera RBA kugira ngo arusheho gukora inkuru zifitiye akamaro abaturage ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. HDI nk'umuryango nyine wita ku bintu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere bagera henshi, hari n'ubushakashatsi runaka bakora mu byiciro bakareba ukuntu ibintu runaka bihagaze. Ngira ngo bakoranye n'ikigo cyanjye byatuma ayo makuru byavuye mu bwa bushakashatsi bibasha kumenyekana, ahari ikibazo runaka wenda babonye twe tutabashe kumenya nk'abanyamakuru bakaba badutungira agatoki tukajya tugakora ubuvugizi, kuko iyo dukora inkuru bajya bavuga ko nyine abanyamakuru tuba turi hagati y'abaturage na babandi bafata ibyemezo. Icyo gihe rero bwa buvugizi njye nakora nk'umunyamakuru mva bwa baringira akamaro, kuko bwaba bugiye kugaragaza cya kibazo kihari muri sosiyete. Icyo kibazo mu gihe gishakiye umuti ni inyungu ku muryango ni inyungu ku gihugu muri rusange. Uyu muhango witabiriwe n'abahagarariye imiryango itandukanye
ndetse na Minisiteri y'Ubuzima yari hagarariwe na Dr. Sayinzoga Felix ushinzwe ubuzima bw'umwana n'umubyeyi n'ubuzima bw'abaturage mu kigo RBC. Mu izina rya Minisiteri y'Ubuzima yashimiye umuryango HDI Rwanda kumbaraga bakoresha kugira ngo bakorane n'itangazamakuru mu kwita ku buzima bw'abaturage ndetse n'ubuzima bw'imyororokere by'umwihariko hamwe n'uburenganzira bwa muntu. Yijeje ubufatanye bwa Minisiteri y'Ubuzima mu gutanga amakuru ku buzima bw'imyororokere no gushyigikira iki gikorwa cyo guhemba abanyamakuru kuko bituma barushaho kugira umurava wo gukora inkuru nyinshi kandi nziza mu buzima bw'imyororokere. Umwe mu bafatanyabikorwa ba HDI Rwanda GIZ muri uyu muhango yari hagarariwe na Bwana Shema Clément nawe yongeye gushimangira uruhare rw'itangazamakuru mu guteza imbere ubuzima muri rusange n'ubuzima bw'imyororokere by'umwihariko. Yongeyeho ko bazakomeza gushyigikira iki gikorwa binyuze muri HDI Rwanda. Umuyobozi mukuru wa HDI Rwanda Dr. Kagaba Aphrodis yagaragaje uburyo iki gikorwa cyo gutanga ibihembo ku banyamakuru cyazamuye inkuru zikorwa ku buzima bw'imyororokere aho cyatangiye bakira inkuru 15 gusa mu mwaka w'ibihumbi 2016 ubu bakaba barakiriye inkuru zigera ku 179. Yashimiye kandi abantu bose bagize uruhare mu gufasha abanyamakuru gukora inkuru ku buzima bw'imyororokere ndetse n'abitabiriye umuhango bose. By'umwihariko yashimye abanyamakuru bose bakoze inkuru ku buzima bw'imyororokere baba ababonye ibihembo ndetse n'abatarabibonye. Uyu muhango wo gutanga ibihembo ku banyamakuru wabaye kandi umwanya mwiza wo kwishimira imyaka 5 iki gikorwa gitangiye.